Ababyeyi baravuza impundu, abagabo ubwo baraza gukoma amashyi. Reka nkoreshe izina Alphonsina kuko niryo zina benshi mumuziho, ariko kandi kanda like, subscribe, comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Rufonsina uyu munsi ni umukinnyi wa filime Inzira y'Umusaraba. Ngira ngo ni filime zimwe mu zikunzwe hano mu Rwanda, ariko kandi ni filime imwe muri filime zimaze gutinda ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe bavuga ko uriya mugabo rwose Kamarade yanga kurangiza iriya filime kubera abantu bayireba, mbega yanga gutakaza amafaranga n'abafana bakunda iriya filime Inzira y'Umusaraba. Alphonsina rero yamaze kubyara cyangwa se kwibaruka, yabyariye muri CHK, niyo makuru yamaze gutangaza ku nkuta ze zitandukanye zikorera kuri interineti. Ngira ngo wenda abantu bamukunze ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko YouTube, umukinnyi wa filime cyangwa se kuri shene ye Alphonsina, ngira ngo ni inkuru nziza ku bantu bagiye bakurikira inkuru n'ibiganiro byiwe. Ndetse hari n'akavidewo k'agasiporo yagaragayemo arimo kwigisha abadamu batwite ko badakwiye kuba abantu bari aho ngaho bameze nk'abagwangaye, ariko kandi mubare gukoresha iri jambo ningejwe abanyikakajwe. Abantu usanga ngo bari ahantu honyine bagwangaye, badashobora kugira gute kuba babuja ngo bakore siporo, bakitinya. Abagore batwite nabo bakwiye kuba sharp, mbega bakagaragaza siporo, bakagaragaza courage, bakakora agasiporo koroheje nyine k'abadamu bibafasha kubyara. Alphonsine rero yabyaye neza, yabyariye CHK. Abakinnyi b'Inzira y'Umusaraba benshi bagiye bishimira ku nkuta zabo ko bishimiye kuba mugenzi wabo yibarutse, gusa ntabwo igitsina yaba yibarutse bagitangaje, babigize ubwiru, buriya barindiriye ko nyir'ubwite ari we uzabyikorera. Abantu batangiye kwibaza bati se Inzira y'Umusaraba muri ino minsi araza kuyikinamo cyangwa baraza kumuha konji, kubera ko urumva nyine araba ari ku byo bita ikiriri, buriya Inzira y'Umusaraba wenda baraza kumuha konji. Ngayo nguko rero yitwa Alphonsina, yamenyekanye cyane muri filime Inzira y'Umusaraba, nubwo n'andi mafilime menshi yagiye akina, ariko Inzira y'Umusaraba ayikinamo yitwa Iribagiza. Uyu munsi ni impumyi kubera ko yagiriwe nabi na bene Rugema n'imipango yabo yose, ba Fabien bamugira nabi bamuhindura impumyi. Meruka filime Inzira y'Umusaraba, uwitwa umugabo we cyangwa se inshuti ye rwose imumereye nabi, yarahindutse imwereka ko nta kintu akimaze kuba arwaye, mbega byari ibintu bikomeye cyane. Uyu munsi ni impumyi muri filime Inzira y'Umusaraba, wenda abantu baheruka vuba, sinzi niba yarahumutse. Like, subscribe.